nuko umusangira ngenda baritonze aratubajije ati mwazadusomeye igitabo cyitwa Bibiriya y'abasirikare ko ngo gikubiyemo amayeri yose yo kurwana n'imigenzereze yo gutsinda intambara mu rugamba. Murakoze yemwe muraho. Ubundi amayeri yo kurwana, ubumenyi bwo guhangana, siyansi yo kwigwizaho ubucakura bwo gutsinda intambara n'imivuno yo guhunika iby'abanzi bawe bumva bakemera ko wabatsinze mutanarwanye, ubwo nibwo buhangange bw'ukurujya wumva. Umuntu wese ukurusha ibigango bya gisirikare abakurusha ubuhangange. Umuntu wese wakurwanya akagutsinda utegetswe kumwubaha, ukagerekaho kumwumvira ndetse no gukurikiza ibyifuzo bye, byaba bikunezeza cyangwa bikurakaza. Nikimenyemenye uzabaririza igituma igihugu nka Koreya ya ruguru kidakize ntikigira ubuvumbuzi n'ikindi cyose, ariko cyatanga igitekerezo ku ntambara buri wese agatega amatwi ndetse ibindi bikaba byakomakoma. Nta kubijyamo impaka, nuko amayeri yo kurwana, ibikubara n'ubushake bwo kwesurana ndetse n'ibirwanisho byo guturitsanya byose bihora bibaryaryata. Mu rundi rurimi, kuva mu kabwibwi k'ibihe, ibihugu n'abantu bagiye bakomera bakanamenyekana kurusha abandi, n'abarushije abandi kurwana ndetse bagatsinda. Niyo mpamvu ubumenyi bwo kurwana bwakomeje kuba umwihariko ku bihugu. Ibi binasobanura impamvu wamenye ubwo bumenyi yubahwa n'uwo ari we wese. Ahubwo igisirikare, abasirikare n'imigirire yabo niwo mwuga utinyitse kandi wubahwa kurusha iyindi. Impamvu nuko bizwi neza ko basinyira gutamba amagara yabo kubw'abandi bantu, gusa nabo bigishwa amayeri yose n'uburyo bwo kwivuna umwanzi mu ntambara zose bazajyamo. Ibyo bigishwa byose rero bikubiye mu bizwi nka arts of war, ubugeni cyangwa ubuhanga bw'intambara. Ubwo bugeni bw'intambara abasirikare bigishwa kugira ngo babe bitangaza kandi ibihugu byabo bibi bihangangiye, bukurwa mu nyandiko zizwi zirimo uburyo bw'imirwanire nk'ubw'abajenerali babayeho bakomeye barimo Napoleon Bonaparte, Alexander the Great, Douglas MacArthur n'abandi. Nyamara abo bose nabo bizwi ko ubuhanga bwo kurwana babukuye ku mujenerali w'umushinwa wabayeho mu kinyejana cya 5 mbere y'ivuka rya Yesu witwa Sun Tzu. Uyu ni wabashije kwicara kandika igitabo cyabaye ivanjiri n'amibukiro y'abasirikare kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi, ubwikoranabuhanga ry'intambara no gusenyana byahinduwe. N'ubundi abasirikare bose ntibabura kwigishwa inyigisho zose zikubiye mu gitabo cya Sun Tzu. Ni igitabo yanditse mu Gishinwa ariko kiza gusemurwa hafi mu ndimi mpuzamahanga zose, nko mu Gifaransa cyiswe Art de la Guerre cyangwa Art Militaire, mu Cyongereza biba Arts of War. Iki gitabo The Arts of War cya chapitre 13 kirimo amabanga y'agaharagata abagabo, kuko uretse n'abasirikare n'abandi babashije kuyatera imboni ntibyababujije kuyifashisha mu bundi buryo, nko kujwigiriza abanzi bwite, kwiyamurura abakurwanya mu bucuruzi, kuzonga abo bahanganye mu mikino njyarugamba, ndetse no kumenya kubaho mu makenga n'imirongo ituma abandi bose umenya uko bagenzura igihe bihaye kukwigimba no guhakana ibigango wabarusha. Kubera izo mpamvu zose rero, ni mucyo natwe dukweture maze twinjire muri The Arts of War nk'uko umusangira ngendo yabyifuje, maze inyuguti kuri ingenzi yayo tumenye imivuno, amacenga twakwifashisha twaba abasirikare cyangwa rubanda rusanzwe kugira ngo tubashe kubona intsinzi. Tubibutse ko turasoma inyandiko yasemuwe mu Cyongereza na Lionel Gilles, ariko turongeramo n'ibitekerezo by'ubujyanama butari ubwa gisirikare twakuye mu bitabo bishamikiye kuri The Arts of War cya Sun Tzu, birimo icyo mu 2012 cya Professor Mark Nell yahaye umutwe Sun Tzu and the Art of Business 6 Strategic Principles, n'icyo mu 2005 cy'uwabayeho umusirikare akabivamo Dr. Mark Edward, we yadukanye Arts of War yigishijwe mu gisirikare maze yandika mu yindi shusho, nuko yerekana uko yakwifashishwa no mu gihe kitari cyo kurwana, mu gitabo yise The Art of War in an Age of Peace. Amafufu n'amafaranga bibafubike. iyo habaye ibiganiro murabibona, murabizi, mugaceceka. Uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi iteko rivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare. Chapitre ya mbere y'igitabo Arts of War, Sun Tzu yayise Laying Plans cyangwa The Calculations. Yanzika avuga ko intambara ari icyago ku buryo ngo ibyiza biruta ibindi ari ukwirinda amakimbirane, ariko agamya ko nubwo bimeze bityo ubuhanga bwo gukora intambara ari inkingi ya mwamba mu buzima bwose bw'ibihugu, kuko n'igihugu bwacyo kibyarwa n'intambara nubwo ari mbi. Yagize ati, ubuhanga bwo gukora intambara nibwo bugena ubuzima cyangwa urupfu ku gihugu, ukaba umuhanda ugeza ku mahoro cyangwa ibyago bidashira. Ubuhanga bwo kumenya guhangana n'umwanzi ni isomo ritagomba kwirengagizwa mu buryo bwose, kandi burya gutsinda umwanzi si ibintu bigoye, kuko ugomba gusa kumenya ibintu bitanu: kugenzura ibibera mu kirere, ku butaka, kumenya gutanga amategeko no kuyobora urugamba, kumenya uburyo bwo guhangana, ndetse n'ikinyabupfura gisumba icy'umwanzi. Ikindi kandi ugomba gukora imibare, ugasesengura ikiguteye gukora urwo rugamba, ukareba amahirwe yo gutsinda no gutsindwa, ukamenya imbaraga umwanzi afite, wasanga kurusha imbaraga ugahita ubivamo.
Mu bijyanye n'urugamba rwa gisirikare, Sun Tzu agira inama abayobora abandi kutazigera na rimwe bahubuka gushotora umwanzi bataramara gukora imibare yose. Aha akavuga ko igihe cya nyacyo cyo gutera umwanzi wawe ngo ari igihe atabyiteze, cyangwa no mu gihe abyiteze ukabanza kumuhuma amaso ukamwibagiza ko witeguye kurwana nawe. Icyo gihe atabyiteze ngo nicyo cya nyacyo cyo kumwubikira ukamuvunira umuheto. Sun Tzu ati, niba witeguye gutera umwanzi wawe ugomba gutuma abona ko icyo gitekerezo kidahari. Niba uri hafi y'umwanzi ugomba gutuma agira ngo uri kure ye. Niba uri kure ajya agira ngo uri mu marembo ye. Tegereza witonze igihe umwanzi afite akajagari uhita umufatirana umusenye, igaragaze nk'aho uri umunyembaraga nke, maze akwishongoreho akwendereza, uhita umutungurana imbaraga atigeze anatekereza ko wagira. Sun Tzu asoza iyi chapitre agira ati, izo nama zose zizakugeza ku nsinzi, kandi umenye ko umujenerali utsinda ari uwakoze imibare myinshi ariko ya nyayo ku rugamba. Utsindwa nawe aba yakoze imibare ariko mike kandi ipfuye. Tekereza rero ko bizakugendekera umunsi uzishora mu rugamba nta mibare na mike wakoze. Niba udafite imboni yo kureba uko urugamba ugiye kwishoramo ruzarangira, rekana no kwiyahura wa muntu we. Aha nawe ubwawe utari umusirikare ntubura kwiyamwa, kwendereza no gushyogozanya n'abo ubona ko bagukubye mu gatuza. Abo ujya utuza bakugenza uko bashaka, kuko kubaha amahirwe yo kurwana uba uri kwiyahura. Ugomba gutegereza ugakusanyiriza hamwe ibigango mu ibanga, ukazabubikira bazi ko uri umunyantege nke. Mu bukungu ntukajye mu marushanwa no guhiganwa n'abajejeta faranga, kandi wowe ukijejeta ubutindi, aho bazayakoresha bakumwaze byo kukubabaza mu mashyi no mu kadiho. Chapitre ya kabiri, Sun Tzu yayise Waging War cyangwa Initiating Battle. Ahatanga inama z'uko warwana n'umwanzi wawe ariko ukabikora nk'umurabyo, ukamutera ukamurimbura bikarangira izuba ritararenga. Iba bisobanura avuga ko uko wirindiriza intambara n'amakimbirane amara igihe ariko uzahomba byinshi. Ati kandi niba uri guhangana n'umwanzi menya gukoresha ubutunzi. Wirinde ko wapfusha abantu, gusa ntukajye urwana urimbura icyo uhuye nacyo cyose nk'ibiribwa, ubutunzi no kwica abasirikare b'umwanzi, kuko ibyo ni umutungo wanagufasha kugera ku nsinzi. Hari aho bisobanura neza hasi, aho akomeza yigisha kwigengesera kurasa isasu rya mbere ngo utangije urugamba. Ati banza wisuganye neza maze witugatuge, nuko utangiza urugamba rumeze nk'umurabyo, aho uzatera ku muvuduko udasanzwe maze ugatsinda urugamba rw'igihe gito. Mwumve mbabwire, ntimugakunda urugamba ruramba, kuko rurya n'iyo warutsinda uhomberamo byinshi. Ibyo rero uzabigeraho mu gihe wabanje gukusanya ingengo y'imari, kwegeranya imbunda n'ibindi byo kwifashisha, maze ugatera uteye bya nyabyo. Aha Sun Tzu atanga inama idasanzwe nawe yagufasha. Ati burya insinzi iruta izindi ni ugutsinda utarwanye. Niba hari ubundi buryo ubona bwo kwivuna umwanzi udahagurukije intwaro n'igisirikare, bukoresha utsinda umwanzi mu ibanga no mu bwiru buzamutera kwicuza icyamuteye kukwendereza. Uzahorana insinzi niba uzi igihe cya nyacyo cyo kurwana n'igihe cya nyacyo cyo kutarwana no muri ubu buzima busanzwe. Ngo birakwiye kumenya igihe cya nyacyo cyo kugira icyo ukora no kugikora witeguye neza, kandi nta byo kujanyanga mu mayira ukakirangiza. Naho nuhora muri mama wararaye mu mishinga, imyanzuro, ibitekerezo n'ibindi bidindiza ibikorwa, uzahorana amaganya nka ya Yeremiya. Uko niko basemuye iki gitabo mu kwigisha abatari abasirikare babyemeza. Muri chapitre ya gatatu yitwa Attack by Stratagem, hari ahantu Sun Tzu yanditse ati, niba uzi umwanzi wawe nawe wiyizi neza, ntuzigere utinya ibizava mu ntambara 100. Gusa niba wiyizi ukaba utazi umwanzi wawe, uzatsindwa unababarire muri buri rugamba. Niba noneho utiyizi ntumenye n'umwanzi wawe, bwo ntuzatsindirwa ku rugamba ahubwo uzahapfira. Uyu mujenerali w'umushinwa akomeza kwigisha inzira mu buryo bwo kwataka umwanzi. Ati, ujye umenya neza uko winjira mu mwanzi. Ingabo zawe mu matsinda zisesere ku muvuduko wazitoje. Igengesere mu kumenya aho umwanzi yoroshye, aho hatsikamire kugeza nishye. Ujye kandi umenya gutera umwanzi umusanzi we, ujye wirinda kurwanira iwawe. Erega byose byanarangira imitungo yawe bigendeyemo. Niba kandi uri gutsinda umwanzi ntugasenye ibikorwa bye. Uri ubwenge buke wowe urwana urimbura, umunsi watsinze uzicuza icyatumye wiyangiriza ibyakagufashije. Mu bijyanye n'imirwanire ya gisirikare arigisha ati, niba ubona abasirikare bawe baruta ab'umwanzi, hita umutangatanga bura amajyo n'amaza, maze gusa uzibuke kumusigira akanya yaca amahunga. Niba abasirikare b'umwanzi barunze hamwe batatanye, ubarwanye mu matsinda. Nubona bakoze igisa n'inyuguti ya uzahite wihisha. Nubona abasirikare b'umwanzi baruta cyane umubare bawe kandi utarubyiteze, uzahita uhunga mu maguru mashya. Uri igicucu niba wiha kurwana intambara kandi ubona nta mahirwe yo kuyitsinda ufite. Mu buzima kumenya no gusobanukirwa icyo ushoboye, intege nke zawe n'imbaraga byose ni urufunguzo rw'iterambere. Naho kwishyiraho utabarizwa, kwikwedura no kwigereranya mu byiciro utarimo, byose bikaba kwiroha mu manga y'ibyago bibyara agahinda no kwicuza nyuma ubuziraherezo. Mu gice cya kane cy'iki gitabo, chapitre ya kane yitwa Tactical Dispositions. Mbere na mbere ntuzigere wifuza kurwana, ahubwo uzifuze gutsinda.
umwihanduza cumu niwe wifuza intambara mu cyimbo cy'insinzi. Uzi ubwenge abanza gutsinda akabona kujya ku rugamba, naho injiji ijya ku rugamba igambiriye gutsinda. Aha noneho Sun Tzu yibanda mu gusobanura uko wapanga ingabo mu birindiro, uko wazigabanya mu matsinda y'inshingano zihariye n'amabwiriza atandukanye, ukamenya kandi neza guha amabwiriza buri tsinda yo kwitegura, maze mu buryo butunguranye ukagaba igitero. Ubundi ngo ugomba gutegereza igihe cya nyacyo cyo gutera mu mbaraga zitandukanye no muri za tekinike z'uruvangavange, ku buryo birangira umwanzi atamenya ibiri kujya mbere. Kuri iyi ngingo Sun Tzu hari aho yanditse ati, indwanyi nziza yishyira hirya kure y'insinzwi, maze igategereza amahirwe ya nyayo yo gutsinda umwanzi. Ati kandi mbabwire, kugira ngo udatsindwa biba biri mu maboko yawe, ariko gutsindwa byo bigenwa n'amakosa y'umwanzi muhanganye. Mu buzima bwacu ngo birakwiye ko tumenya neza iherezo ry'ibyo tugiye kwishoramo, tukamenya niba bituganisha ku byiza, nta ngaruka kirimbuzi ku buzima bwacu, ibikorwa, imyanzuro n'imishinga ya giturumbuka itatekerejweho, kugira ngo hamenyekane neza ingaruka mbi n'inziza bizabyara. Ibi rero bikaba byaragiye biroha benshi mu kangaratete, na n'ubu bakirimo, abandi babiraga bazabakomokaho ku bisekuru bizajya bisimburana. Chapitre ya 5 y'iki gitabo ivuga use of energy. Sun Tzu aza yigisha uburyo bwa nyabwo bwo guhanga udushya mu rugamba, ndetse n'uburyo bwo kugenzura igisirikare kinini, guhangana n'igisirikare kinini, aho kwigisha ko utagomba gutinya igisirikare kinini kuko kugitsinda bisaba kureba ab'ingenzi muri cyo, maze ukabikiza utitangiriye, nuko abasigaye bagacanganyikirwa no kubura amabwiriza. Aha yongera kukwibutsa kudafata igisirikare cyawe cyose ngo ugikusanyirize hamwe. Ati n'umusazi uwo ari we wese urunda ingabo hamwe. Aha ni nko gutwara amagi mu gatebo kamwe, kunyerera byahwana no kuyamena yose. Muri iyi chapitre niho ahugura abasirikare n'abandi bakwifuza kugendera kuri iki gitabo kumenya gukoresha igihe. Ati bara neza buri munota uwubyaza umusaruro. Igihe mu rugamba ni imari ishyushye, kandi mu rugamba hari ibintu bibiri gusa: gutera ujya mbere no gutsindwa ugasubira inyuma wirwanaho. Ibyo dutunze byose byatugirira umumaro mu gihe twize neza uko twabikoresha ngo bitugirire umumaro. Mu gihe twamenye kubyaza ubushobozi buke ibyinshi no kutajya dukoresha nabi na duke dufite, byose bizatugeza kure no kuri byinshi, kuko n'abandi benshi batangiye badatunze byinshi nk'uko tubibona. Icyo bari batunze gusa ni ugukoresha bike bari batunze mbere bakagera kuri ibyo byinshi. Chapitre ya 6 y'igitabo The Arts of War ni imwe mu zibitse ubumenyi buhanitse mu kugera ku nsinzi. Weak points and strong niko yitwa. Muri iyi chapitre Sun Tzu aza kwigisha uko wavumbura ahaherereye imbaraga nke ku mwanzi wawe, kuko burya ngo uwo ari we wese agira aho adakomeye. Iryo ni ryo banga ngo ryakubera ikiraro kikugeza ku nsinzi. Agira ati, cunga neza unabanze gutohoza umwanzi wawe, umenye aho wamukora akababara, maze nuhavumbura uhakubite nta mpuhwe. Aho uzahibande kuva ku ntangiriro y'urugamba kugeza unamutsinze. Ibi uzabigeraho mu gihe wageze mbere aho muzahanganira, maze umwanzi akaza neza umureba. Ibi uzongera kubigeraho mu gihe wakuruye amakuru ya nyayo y'uko ahagaze, nuko ukamenya aho umwanzi afite ibirindiro bijegajega. Ati n'uwubujiji bwinshi uwo ari we wese utinyuka gusagarira umwanzi amuturutse afite imbaraga. Kandi nawe niba wumva neza ibi, umenye guhisha cyane aho ufite imbaraga nke, kuko umwanzi wawe nahamenya nawe urumva icyo azagukorera. Chapitre ya 6 ayisoza agira ati, buriya hari amazi, ikirere, ubutaka, umuriro, icyuma n'imbaho. Ati kandi izuba rigira igihe cyaryo cyo kurasa. Ubwo rero nahaweho kumenya igihe naho gutungurira umwanzi wawe. Niba kandi utazi neza aho umwanzi afite imbaraga naho adashoboye, ntuzishuke wiroha mu rugamba nawe. Muri ubu buzima buri wese agira inenge. Iyo yawe uzayimenye kandi wige kuyitwaramo neza, ari na kumenya kubyaza amahirwe abandi batabonye mu guhanga udushya, mu kwadukana impinduka n'ibindi bisa nabyo. Abo muhanganye mu bukungu n'ubuzima nabo ntugapfe kwaduka wokera, ahubwo uzareba aho bananiwe gukora wowe uhakore, maze uzabe intwari y'ibyo batashobora. Maneuvering ni chapitre ya 7 y'igitabo The Arts of War, aho uyu mushinwa akopeza abajenerali bayoboye abandi uko babikora neza kugira ngo bagere ku nsinzi. Ababwira uko bapanga nuko batanga amategeko. Ati mbere na mbere uzamenye ko ingabo zigomba kukumvira zigakurikiza amategeko watanze, kandi uzabirengaho uzamwereke ko uri ububasha. Ntuzatinye no kwivugana warengereye mu kugusuzugura kugira ngo bibera abandi akabarore babifate mu mitwe. Iby'urugamba nta miteti bibamo, wibuke ko ari ugupfa no gukira. Kandi wowe mutware, mu gihe wafatanye n'umwanzi mugundagurana imbunda ku yindi, inkota ku yindi, cyangwa inkumi kuri ngenzi yayo, mu bumenyi bwose ufite bwaba bwinshi cyangwa buke, mu gihe wacakiranye n'umwanzi ntugomba na rimwe guhumbya. Ubwonko bwawe bugomba gukora ku muvuduko usumba uko urugamba ruri kujya mbere, ukamenya kureba aho urugamba rugana, ugafata umwanzuro ujyanye n'ikibaye. Wibuke ko ikosa ryose wakora iki gihe yaba ari amahirwe ku mwanzi wawe.
menya gufata imyanzuro ibangutse kandi ya nyayo mu gihe nk'iki. Zunguruka umwanzi wawe mujujubya buri cyerekezo uherereyemo. Ibyo uzabikora niba uri umuyobozi wa nyawe kandi utajenjeka ku rugamba. Gusa Sun Tzu atanga gasope ebyiri. Iya mbere, mu gihe wazungurutse umwanzi wawe uri kumuhabya, uramenye ntuzafunge ngo udadire. Ujye umusigira inzira yanyuramo ahunga, kuko namara kuvumbura ko ntaho afite ho kunyura azakurwanya mu rugamba rwo gupfa no gukira birangira ubihombeyemo. Kumureka agahunguka mukurikira umujomba ibikwasi mu mugongo bizakuzanira intsinzi itagoranye. Gusa ikindi uzirinda, nubona umwanzi afashe umwanzuro wo kwitahira iwe, ntukamukurikireyo ngo ugambiriye kumusenyerayo. Jya umenya igihe cya nyacyo cyo guhagarika intambara, utazurira igiti ukarenga agasongero kacyo bikarangira wituye hasi. Ibyo dukora byose rero tugomba kumenya aho bitangirira n'aho birangirira. Mu gihe imigambi yawe utazi aho igarukira n'aho izakugeza, iyo niyo kukuroha. Imishinga n'ibitekerezo byawe bigomba kuba bifite ishingiro rusange kandi rifatika, kandi ukamenya igihe cyo kwiyoroshya no kwigengesera mu byo wizera, kumva abandi no kwakira ko utari kamara mu byo wakora. Uyu mujenerali w'umushinwa atubwira ko ari iby'agaciro kumenya guhagarara ugaha abandi ijambo, agahenge, ndetse ukanaceceka ukumva imiburo yakongerera ubwenge n'ubushishozi. Ibyo bikitwa kwicisha bugufi bibyara umugisha n'igikundiro. Chapitre ya 8 y'igitabo The Arts of War yitwa Variation of Tactics. Noneho Sun Tzu azasobanura impinduka zishobora kuba mu rugamba ndetse akerekana icyemezo wafata kuri buri mpinduka. Ati, mu guhangana n'umwanzi wawe uzashyire mu mutwe wawe kutagomba guhora witwara kimwe. Ujye uhindagura kumere nk'amazi. Ufata umwanzuro utunguranye mu gihe umwanzi atarabyiteze. Toza kandi ingabo zawe kwakira buri mpinduka yose ibaye ku rugamba. Menya neza ko urugamba atari nk'izuba rirasira mu burasirazuba rikarengera mu burengero bwaryo. Urugamba ruhinduka buri munota. Maze rero ujye umenya guhinduka buri uko umwanzi wawe ahindutse. Nubikora uzaba wesheje agahigo ko kwakira buri cyose yakora, kandi ukamera nk'ufite ibisubizo byose by'ibibazo yaguteza. Muri chapitre hari ahandi uyu mugabo yanditse ati, niba utihangana ku rugamba bizakugeza ku kurimbuka. Niba uri ikigwari uzatsindwa intambara itaranatangira, cyangwa unafatirwe ku rugamba. Niba uhubagurika uzikururira ibyago. Niba urwana ugamije ibyubahiro n'amashema uzacyura ikimwaro. Ikiriho rero cyose ugomba kumenya ko muri ubu buzima gihinduka. Utegetswe kumenya ko ibyo utekereza kugeraho imishinga yawe ishobora guhagarara, guhomba ndetse no gusenyuka mu masegonda utarubyitezemo. Iri rero ugomba kwemera ko ari ihame karemano. Niyo mpamvu ubuzima bwawe utagomba kubushingira ku muntu umwe, ku mushinga umwe, ku bitekerezo bimwe ahazaza hamwe. Hora witeguye ko umunota umwe byahinduka kandi ukagendana n'impinduka mu gihe wishyize mu mwanya wo kwakira ibyo utabasha guhindura no kugenzura. Muri chapitre ya 9 Sun Tzu yahakubiyemo uko wakwimura ingabo ku rugerero no kuzitwara mu gihe ziri kuva ahantu hamwe zijya ahandi. Ibi bizwi nka the army on the march cyangwa moving the force. Aho uyu mushinwa kwigisha kumenya neza uko ugenda mu matware y'umwanzi. Ati, igihe kibi kibaho n'igihe ugenda. Uzitonde kuko umwanzi yagutega igico maze ukagenda umusanga yakwiteguye, nuko akagukorera ibyo ashaka. Menya neza guhitamo inzira nyayo yo kunyuzamo ingabo zawe kandi ubanze uyiharuza abatasi b'abajyambere. Menya ko umuhanda wose atari uwo kunyurwamo. Irinde gufata ingabo zawe ngo uzijyane mu ruvunga nzoka. Siga intambwe ihagije hagati y'umusirikare n'undi kugira ngo mu gihe uguye mu gico uzatakaza umubare muto. Mu gihe ugenda ukeka umwanzi ujye ukoresha amaso yawe urebe kure, hasi no ku mpande zose. Reba neza ibidukikije n'inyamaswa kuko nazo zaguha amakuru y'uko byifasha. Nubonaho inyoni zisakuza burya ziba zibona ibidasanzwe, ubwo aho hashobora kuba ambush. Niba ubona ivumbi mu kirere ubwo hari impamvu wagakwiye kwitondera. Birashoboka ko hanyuza amafarashi. Nugera mu gice gituje ujye ukoresha amatwi n'amazuru. Ibyo byose kandi uzanabitoza ingabo zawe. Yongera kukubwira ko ugomba kumenya icyerekezo uri kuganishamo ingabo. Ati, menya neza niba uri kugana mu butayu umenye icyo gukora. Niba kandi uri kugana mu birunga cyangwa mu bukonje ugomba gutangira kwitegura. Numara kwambuka uruzi ujye wirinda kuruguma hafi. Kumenya ubuzima bwawe bugana, gusobanukirwa icyerekezo cy'ibitekerezo n'imishinga byawe byose ni igice cy'insinzi y'ubuzima. Umunsi byose uzaba ubifite nta kabuza amahirwe menshi nuko uzabigeraho byaba ku neza no ku nabi. Ntuzigera umenya iyo ugana mu gihe utahatekerejeho mbere y'urugendo. Tugeze ku gice cya 10 cy'igitabo The Arts of War. Cyo Sun Tzu yagihariye inyigisho yo kumenya ikibuga uri kurwaniraho. Niyo mpamvu iyi chapitre yitwa Classification of Terrain. Iri ni isomo abatoza b'umupira biga cyane kandi buriya nabo baza kubyiga muri iyi chapitre. Ibi ni ukuri kuzwi na benshi.
Sun Tzu ati niba uzi ubwenge ugomba kumenya neza aho uzacakirana n'umwanzi, umenye neza inguni zose, umenya aho uzatereka intwaro zawe ukaba umureba mu gihorihori, ugomba kuba uzi uko ikibuga kingana kandi ukamenya buri santimetero, hato utazahorera ugakandagira mu mwobo cyangwa mu mahwa umwanzi akagufatirana uri kwihandura akagukorera ibyo nawe uhora ugambirira kumugirira. Mu gihe uri mu kibuga ibuka gushyira imbaraga ahava ubufasha n'imbaraga zindi zagutabara, aho hacunge nk'umutima wawe kuko umwanzi nahazibira nta kundi uzaba watsinzwe. Reba neza imbere yawe ureba aho umwanzi ari gukingakinga, aho woherezeho ingabo nyazo zihasenye byo kuharimbura kandi ntugatume umwanzi yisanzura mu kibuga, muhoze ku nkeke. Mu buryo bwa gisirikare Sun Tzu akomeza atanga ubwoko bwinshi bw'ibibuga byo kurwaniramo nka accessible ground, entangling ground, deadlock terrain na enclosed. Aho hose naho kurwanira hatandukanye, ariko ibanga ryo kuhatsindira umwanzi nubwo buri hamwe hihariye ukwaho ngo nukuba warageze mbere ugatereka ingabo mu bice byitegeye ukahagera mu rugo maze ukahategerereza umwanzi. Umujenerali mwiza amenya aho azarwanira, akamenya ingabo ze ndetse n'ibibazo zizahura nabyo ku rugamba. Niko uyu mwene wabo Jackie Chan, Jet Li na Sam Hong mwamenyi abivuga. Ubwenge bwose uzagira buruta ubundi ni ukumenya abo mubana, abo mukorana, abo mwigana na rubanda rwose rugukikije. Nusobanukirwa imyitwarire yabo nuko ugomba kubyitwaramo ngo nta kabuza uzatsinda. Aha bigusaba ko umunyamahanga umenya uko umugenzura, umujura, indyarya, umugome n'umunyeshyari bose ukamenya kubagenzuza ubugenge, bose ntawe ukwangirije ubuzima. Aho uzitwa intwari kandi uzava ku isi utababajwe n'ibibi byose byari kuguteza akaga igihe wari kuzaba waravuniye agati mu ryinyo. Chapitre ya 11 muri The Arts of War yitwa The 9 Situation. Sun Tzu yagarutse ku bihe 9 ushobora kuzisanga muhanganye n'umwanzi, ngo hari ubwo uzisanga uri kurwanira iwawe, aho rero nubwo atari byiza ariko ubwo intambara izaba yagusanze kandi ugomba kuyirwana. Atuzirinde urwane witonze kuko nudacunga neza uzasanga uri kwisenyera ibyo wiyubakiye. Gusa uzaba ufite amahirwe kuko uzaba uzi buri nguni y'ubutaka bwawe naho gukandagira. Hari nubwo uzisanga uri kurwanira mu matware y'umwanzi, aho nawe urabyumva icyo gukora ni ukumwumvisha. Hari ibindi bihe uyu mugabo yagarutseho mu rugamba nka contentious, open, heavy, difficult na death situation. Ibyo bihe byose ntibisanzwe ariko uzabyisangamo. Icyo ugomba kumenya ngo nuko ugomba kuharwanira. Sun Tzu atumva nkubwire, hari ibihe byinshi byo kurwanirwamo nko kwisanga uri mu matware y'umwanzi. Hari nubwo uzisanga uri kurwaniraho umwanzi atazi mu matware yawe mu gihe cy'ishiraniro cyangwa n'ahandi mu bwoko bwihariye. Icyo kumenya nuko ahariho hose ugomba gutahukana intsinzi wifashishije ubumenyi nagarutseho. Ubuzima bugizwe no kuzamuka, kumanuka, gutambika ndetse n'andi makoni. Buhora muri ruri hasi ruri hejuru. Nahaweho kumenya ko ubuzima atari umurongo ugororotse mu byishimo n'umunezero w'ibyiza uhora urota kuzabamo umunsi umwe. Ibyo uzashiramo umwuka utabibonye, ahubwo ugomba kwiga kumenya ko ubuzima bwiza urimo uyu munsi ejo bushobora kuba bubi, kugeza umunsi uzapfa tukagushyingura noneho ugatangira urundi rugendo nanjye nzamenya nagezeyo. Chapitre ibanziriza ya nyuma yitwa Attack by Fire. Muri iki gice Sun Tzu yanzikana uburyo bwo gukoresha intwaro zawe. Aha niho akugira inama y'uko uha umuriro w'inkongi umwanzi, aho urasa werekeza inshuro n'uburyo ugomba gukora mu mbarutso. Sun Tzu ati hari uburyo bwa nyabwo bwo guhereza umuriro umwanzi. Ubwa mbere ni ukumwubikira mu birindiro ukamusukaho umuriro utazima maze ukamumaraho ingabo. Ikindi ntuzibagirwe no kwerekeza umuriro aho abika ibyo kurya niba ubona utabishimuta ngo ubigire ibyawe. Nta kundi uzahatwika uhagarika ari uko umaze kuhakongora. Ntuzabinjije yo kwibagirwa kurasa harunze intwaro, aho uzahategeza abasore bazi gutwika byanyabyo. Ibindi ugomba gutwika mbere y'ibindi ni itumanaho ry'umwanzi, ryo uzarisenye ku buryo azasigara ameze nk'ikiragi. Aha ariko akakugira inama igira iti mu gihe urasha umwanzi ukumva atagushubije ujye wigengesera, burya hari ikidasanzwe kiba cyabaye. Ikindi ati ntuzaba umwasama wo kurasa ubusa upfusha ubusa intwaro. Kora mu mbarutso wabonye neza igipimo maze ukirasa ubudahusha. Menya ko icy'agaciro ufite ari iyo ntwaro yawe. Ikomeza kuba intwaro ifite umuriro muri yo, ubwo rero ujye winjira mu rugamba uzi neza ko ufite umuriro uhagije wo guha umwanzi wawe. Asoza iyi chapitre agira ati umuyobozi w'urugamba uzi ubwenge amenya kurinda no gukoresha intwaro neza, nuko nawe intsinzi ku yindi ikamwambika imidari itagira ingano. Mu buzima bwacu ngo kumenya iby'agaciro dutunze duhereye ku nshuti nziza n'abantu b'ingirakamaro mu buzima, ibyo ni inzira yo kugera kuri byinshi. Umunsi uzahora wita ku bidafite agaciro ukirengagiza guhora mu ruhande rw'ingenzi, gushora mu byunguka bitandukanye, aho ngo amahirwe yo kunguka bari make. Aho ngo uzaba utangiye inzira yo gushyira akadomo ku bizakugirira umumaro wowe n'abazagukomokaho. Chapitre ya nyuma y'iki gitabo ni y'agaciro katagereranywa.
ifite ubudasa muri buri rugamba, niyo igena intsinzi mu buryo buziguye. Iyi Sansu yayise use of spies, gukoresha abatasi. Ahatangira agira ati uwo ari we wese wirengagiza ubutasi uwo nta muyobozi umurimo, ntakwiye no kugira umuntu n'umwe ayobora ku rugamba, uyazarinda asaza adakoze ku nsinzi n'imwe. Igituma habaho abagabo batsinda nuko baba bazi gutoranya abahanga ngo bajye kubashakira amakuru ya nyayo. Icyambere ni amakuru, ibyo hari radiyo ihora ibivuga. Sansu akomeza avuga ko ubutasi bufite umumaro ukomeye, akemeza ko ariyo soko y'amakuru atuma ushushanya neza urugamba rwawe. Ubutasi kandi ngo niyo nkomoko y'imyanzuro yose ifatwa. Atura umunyabwenge buke wowe wisukira umwanzi ubutasi bwawe butarakumenyesha uko ahagaze. Uyu papa w'abasoda nanone ati ntuzicare ngo wumve ko ari wowe uzi gutata cyane, menya ko n'umwanzi wawe atata. Wowe rero iga gutata abatasi b'umwanzi wawe, nubafata ubiyegereza ubahe ruswa n'utundi duhenda abana maze bakuvungurire ku makuru, nibiba ngombwa unabaha akazi ko kugutatira bashebuja. Niwiga neza gukoresha ubutasi ukiga gutoranya abatasi ba nyabo, kandi nawe ubwawe ugahora witatira ushakisha amakuru ku mwanzi wawe, bizarangira umwanzi wawe umutsinze mutanarwanya. Sansu avuga ko ugomba kugira abatasi bo mu bwoko butanu, ngo hari abagomba kuba mu matware y'umwanzi, local spies, ababa mu bantu bawe, internal spies, nabo wafashe bagutata ariko ukabasaba ko nabo bajya gutata babohereje, double agents, ngo uzanagira abatasi bajya gutanga amakuru atari yo ku mwanzi, doomed spies, noneho n'abandi bagenda bakakuzanira amakuru ako kanya, live spies. Uyu mufilozofe w'iby'intambara ari gusoza kuri iyi ngingo y'ubutasi yagize ati erega buriya ubuhanga busumba ubundi ni ugutsinda umwanzi mu butasi. Uwurusha ubutasi ntazigera na rimwe gutsinda, usibye nawe n'urubyaro rwe ruzatsindwa n'urwawe ubuziraherezo. Ubwo rero byose bishingire ku butasi, maze umwanzi wawe nakubwira iki uzamwivuna uko ubishaka. Gusa uzirikane ko icyambere atari ugusenya umwanzi bya burundu, ahubwo ni ukumuha isomo maze akemera ko umurusha imbaraga akakuyoboka, ukamugira inshuti igutinya inakubaha, niyo nsinzi izahora igushashagiranaho. Muri ubu buzima abantu benshi birengagiza amakuru y'ingenzi mu byo bahariye ubuzima bwabo, bahora ku bihuha byo kuri murandasi n'impaka hagati y'ibyo badafiteho amakuru, nk'amakipe, abakinnyi n'ibindi byose bumva mu binyamateka. Nyamara gutohoza neza ko bamenye ibyabahindurira ubuzima mu bukungu, imitekerereze, imyizerere n'imigirire, byose ni ikizamini kiri gutsinda benshi. Nyamara ngo kumenya amakuru y'ukuri kuri byo ni inzira yo kwiyubaka mu nzira no mu nguni zose, kandi ababikoze nibo bonyine ubu bahora babazwa ngo ni iyihe mivuno mwakoresheje kugira ngo mube ikina kiriya. Nahaweho gushaka amakuru n'ubumenyi bw'ingirakamaro ku buzima bwawe. Amafufu n'amafaranga bigufubike. Bye.